Uranzengereje, uri mu rugo uranzengereje iteka ryose. Ngiraga ngira umusaya hasi, usakuza ibiki? Aho uteye ibituritse. Mana nyiri Rwanda, mana. Umuntu Azajya aririra akapate kavanze n'inyama, uzi uri kumuturira amagati, uri kumusakuriza mu rugo iwe. Urumva, uretse ngoreke. Shyira iryo buye hasi. Gute? Ngo rishyire hasi ngoreke. Shyira bino hasi. Umva kano gahungu yumvire. Mwigwanire. Umva gahungu. Mana nyagasani, nyumvire ukuntu nashoboye ko guhera iri joro ryose ntabwo ndi buryame. Mu by'ukuri aranzengereje pe. Cyakora uyu mutwe wanjye nguyu atwa no kwa muguru, ariko genda murambiwe sha uyu musanzi. Noneho reka mve murangiza bigire inzira bitwa nuko naba ntamufite. Aruse aranzengereje, aranzengereje, ntabwo nabyemera. Wapi, niko sha, niko bari hano, niko yewe aba hano. Sha, uri mu Uranzengereje, uranzengereje iteka ryose. Ngiraga ngira umusaya hasi, usakuza ibiki? Aho uteye ibituritse. Mana nyiri Rwanda, mana. Umuntu azajya aririra akapate kavanze n'inyama, uzi uri kumuturira amagati, uri kumusakuriza mu rugo iwe. Nuko ushaka kongera se iyo kawunga urire mu nzu gaceceka. Ntayo yereka kuri kurasa. Mana nyiri nimba Rwanda. Mba ndi guserebura. Ni ukureba. Ndagomba kwirirwa uranyinjira mu buzima. Ikiruta Rero ndi guserebura ko mwana wa kumujya ukunda kwihangana igihe kinini, sindyama kubera wowe. Umariye iki? Ariko igihe cy'umurimo wawe washimwe n'Uwiteka, wariye wananyweye, serebura. Ujye wishimira n'abana bawe n'umugore wawe mu nzu yawe, ntimukadusakurize. Ariko ndumva ndaje mu nzu yawe, wowe iwawe, wowe si sino hirya uzahimuka ugende rero. Warahagaze, uzanagenda uhazige. None ibuye nguje kumva mama rero. Mbese kanze ngubaze. Iri buye urijyanye. Uretse kuri kundenganya, njyewe ni gute nzabura rangiza ukaza ukumva ngiye gusakuza ngambu? Nose iri buye uje kurimaza iwanyu. Zibyambayeho, ngenda kurambiwe, wajya mwana akawunga uzigenera ari iki? Ibyo biba birangiye. Bishoboka. Reka birangize neza cyane. Usigiye uyu mucanyira amabara yaranyishe, ararindwa napfuye ndazuka, uyu mucanyira amabara yaranyishe. Izi nyana z'imbwa ko ziri kunerana, byagenze gute mwami? Dore uyu mugabo atuye hano, nanjye iwanjye naha. Ari kuza ari kunduriramo hagati, urumva ngo ngewe ngo niba Babumuretse gato. ngo niba umurimo wanjye utashimwe n'Uwiteka, ngo ndizerebure. Umurimo Bibiliya sikiyo ntibivuga. Niba umurimo wawe utashimwe n'Uwiteka, umurimo nduserebure. None se Niba umurimo wawe washimwe n'Uwiteka, ubona uyu userebure. musanzu ufite wa ino buye ringa Gatarina ko riva riraguha nyoko? Araringobese ndapfa ndazuka. Reka da. Ubu napfuye. Ubu uri muzima. Ubu napfuye ndabona. Acha kidogo we. Ngende umukongomani njira mu Rwanda vuba. Shyira hasi iryo buye, shyira hasi iryo buye. Ubu napfuye, ndahonga ngira umuntu muzima. Kandi witonde. Mama. Ubu nanapfuye. Mama, muretse mwami keta, mwami keta. Mama, mama, muretse, mama, muretse. Wa muhungu. Narihanganye. Uyu muvandimwe wanjye kabyina batetse, nawe kibakure muri ko murapfi. Mumbwire tubikizakirika. Ndakubwiza mukuri. Reka nkubwire. Uyu ni umuturanyi wanjye, ariko akatwa nuko yaba atari we. Amagana. Gute si gute? Aramara guhaga imisuzi ngiyo. Asakuza. Asakuza akameza kuryama. Imisuzi. Imisuzi. Warabizi? Nararushye, nararushye. Ikitwa nuko ava mubura. Umuturanyi muri utwo nuko waba utamufite. Hazisha. Utamufite. Murandabasha. Ariko bari byo banavugaga ko uzishima cyane ukishima. Sibyumvisha. Murandabasha. Nibyo bari kukubwira wowe. Umuntu yishimaga cyane akishimamo. None uyu muhungu ko ava aguhaye nyoko, nduvu upfuye. Kandi napfuye nose ndacyariho, ndababwira umuntu. Twende kukureba. Rero bari gukubita ukaba Twende muzima. kukureba. Reka amabwiriza mukuri. Niba ari kwemeze rero, zino zacu bavazisenya twese dusigarira. Nose uyu muhungu ko ndi kubona nawe Urumva wa mugabo? Yego. Uyu mugabo sinzi nganyweraga, urukumva? Sinzi ngariraga. Cyangwa se arajyaga ndambwire, urukumva? Mbamo Imana. Sinzi kumwereka, urumva? Yego. Arajya agasimbimenye siyomba. Arateka agahumuza sambe ku biryo akajya gutya. None njyewe igihe natetse ngahumuza ngishima ngapiga akaduki. Umva rero nkubwire, jya bike kuko ibyo uri Ngo kurya simba mbikoze. Rero jya byinshi, nurangiza usakuze cyane, kuko ibyo uri kurya ni imbambuye. Ndi kubona azana gutsinda mwa ino nzu. Iyo ngiye mutanze, iyo mutanze. Ibyo araribye rero. Noneho rero niba wamutanga, ngewe buriya ndi umuntu uca ku rubanza neza, sevura siri ibintu Icyo byose ukundira. Urahita mbikemura, ngabihereza nyina, ngabigabigira. Yewe uca mutanga jewe. Uretse ngoreke, shyira iryo buye hasi. Gute? Ngo rishyire hasi ngoreke, shyira bino hasi. Mwigwanire. Aha, voilà. Umva kano gahungu nyumvire. Mwigwanire. Nyumvira agahungu. Ni ukuvuga ngo ibyo bibazo Ariko wa mugati kurwana no gutera. Mukubitane dore. Ahubwo jama. Reka da. Aka gahungu kaziba gukiza abaturanyi, kaza abaturanyi karabazi mufaranaga abana Niba tuba basa. twishwana. None wumva ngo turwane bema? Turwane. Aho kuza kari kudukiza. Cyangwa ntabyemera. Turwane. Abaturanyi ndibasangiraga. Aho kugira ngo Ndibabyaranaga n'abana bagasana. None umva akana ko Njyewe mbamubwire. ngo turwane twicane. Wo kugira ngo turwane, nova ngwica ahubwo noneho ndi kurwana. Ibyo si ngipfira ngava kwisi.